Ndagarutse nanone muri ino video ngiye kubana nanjye nkwereka uburyo wakoresha internet y'ubuntu, nta mega uguze, ukabasha kuba wakoresha imbuga zose harimo za YouTube, Instagram, WhatsApp ndetse n'ibindi byose, nta kindi kintu usabwa. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, buri kintu cyose dusizeho hano kikajya gihita gigucika. Nkubwira ngo niba uri mushya kuri ino channel, iyi channel nayo ni shyashya kuri wowe, icyo usabwa rero ntakikubwira. Mbo rero kugira ngo tubanze dukore ibyo dukora, turabanza tunyarukire kuri phone, tubanze ducheckinga ko balance atari mega cyangwa se amayinite. Cyaze ngewe mba ngira ngo nkore ibintu mubyirebera neza, nta byo kuvuga ngo nabapfunyikiye, ndabereka ibintu ariko sinagiye. Urabona tugiye kuri iyi simukadi ya mbere, ndagira ngo muri kubibona, iyi ngiyi tuyikanzeho, urabona ko dufiteho zero. Tuze dukande no kuri iyi ya kabiri nayo, ngira ngo naho muri kubibona, naho dufiteho zero. Ngo noneho rero ikintu uraza guhita usabwa, wowe uranyarukira muri Play Store yawe. Numara guhitira muri Play Store, wowe ikintu uraza kuba urakora wowe ni kimwe, nuko uraza usearchinga ijambo bita TRM Tuner. Ndagira ngo muri kuyibona, ngewe nyifitemo rero. Uraza kubidownloadinga, ntago imara nta n'umunota umwe, nta mega zirengeje 20 ifite, karahita kageraho. Mbo ikintu uraza rero guhita ukurikizaho, turayopeninga, utegereze. Usabwa wowe, nkubwira ngo hari indi video ndi kubategurira kuzabakorera noneho bidasabye gukoresha VPN, ukoresha interineti. Ndi kuyibategurira mu cyumweru gitaha. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo n'iriya video itazagucika y'ubutaha. Bikimara gufunguka gutya, wowe ikintu uraza guhita usanga, urabona hano ahangaha hagati, reka nze mpabereke, ahangaha handitseho ngo Airtel Network. Wowe ntabwo ari kuri buze guhita uhasanga, ngewe nuko nari isanzwe nyikoresha. Wowe uraza guhita uhakandamo hano hejuru, uraza ukore hano hejuru kuri search hari gutera, wowe uraza kwandikamo ngo Rwanda. Ucyandikamo Rwanda, uraza guhita ubona iyi ya mbere yanditseho Rwanda Airtel Network. Urabona n'indi iri hasi yayo yanditseho Rwanda Airtel Network, niyi wowe uraza guhita uhitamo. Ndagira ngo muri kuyibona, uraza guhitamo aka ngaka, aka ngaka ka mbere niko uhita uhitamo, ibintu bikagenda neza. Nta gisigaye rero ubu ngubu gutya already twamaze gusettinga icyo twakwita VPN yacu, dusigaje kuba twagira twayiconnecta kugira ngo network zize dutangire twemererwe kuba twabona access ku mbuga zitandukanye. Ubwo rero turabanza dufungure network. Nkubwira ngo iyi network, iyi VPN rero ikora kuri Airtel, kuri MTN ntabwo bikunda. Gusa nzabereka n'uburyo kuri MTN bikunda. Wowe ibanga narikubwiye nta kindi, ni subscribe ugakora ku nzogera, byose ntibikajye bigucika. Gutyo rero urabona ko zamaze gufunguka, uraza ukoremo hariya hano handitse kuri start, ndakeka uri kuhabona. Ahangaha niho uri buze uhita ukanda. Utegereze gato, iwana nabateguriye ibintu, nabateguriye kabisa, ntabyo kwirirwa basondeka cyangwa se nkora ibintu tutari mu mujyo umwe. Yes, ngira ngo murabibona, interineti yacu yabaye connected. Nakubwira hano ku bijyanye n'aha ngaha, ngira ngo urabona aka kamenyetso kari hejuru kari kutwereka yuko rwose kari agafunguzo, nakwereka ko network nayo yatangiye. Message ngira ngo mutangiye kuzumva. Kugira ngo rero ibintu bigende neza, ntabwo twabura kwifashisha ikintu byibuze na kimwe. Reka noneho tujye kuri YouTube turebe ko wasiye koko ibi bintu birarya. Yes. Yes, mubwira ngo interineti ni umurabyo, irimo iraguruka. Ngira ngo ukireba gutya ino videwo, mbabarira rwose bigikunda, ino videwo uhita uyiha like, iyi videwo uhita uyiha like, ubundi rero ibashe kuba yagira no ku bandi. Noneho ndagira ngo gutya wenda ushobora kugira ngo nibyo nari nafunguye kare bikagumamo. Reka tuze wenda hano hejuru kuri search, dusearchinge urugero, wenda reka dusearchingemo wenda Kirisizi. Yes, dusearchinge turebe kabisa. Ngira ngo kabisa uri kubona ko nta nk'ako kurumbya rwose, ibintu bihita bikunda. Indirimbo ngizi hano ndetse n'ibindi byose. Mbongeye rero twabanye kugira ngo video itaba ndende, nakubwira ngo ni plan nk'ibisanzwe. Rero n'ikindi gihe uzahora ukurikirana video zacu hano kuri ino channel, hacaho ibintu bitandukanye byerekeye ku ikoranabuhanga. Wowe icyo nakurarika rero ni ukugira ngo ujye ukora subscribe, kugira ngo buri kintu cyose kijye gihora kigutegereje ari icyaha. Kandi ino video ntiyibagirwe kuba wayiha like, kuko biradufasha cyane kandi bikanatuma ino video ibasha kuba yagera ku bavandimwe batandukanye. Abandi nabyo hari abantu benshi baba bayikeneye, baba batari kubibona. Rero iyo udufashije nawe ugakoraho like, ibintu yes. Tubane no mu zindi video rero, tubane no mu zindi video, nkubwira ngo ziriya video z'ubutaha ntizizabacike. Impamvu mise nkora iyi ni ukugira ngo abantu mube mwifashisha, abenshi babuze network bari kuba bakoresha. Channel zose ujya ukurikirana, birashoboka ko channel nawe wongera muri channel ujya ukurikirana, buri kiganiro cyose twa uploadinze kikajya gihita kikugereraho ku gihe, bikaba bitakubangamiye cyangwa se ngo bigire ikintu kiguzi bigutwara. Kora subscribe kuri ino channel, buri kiganiro cyose twa uploadinze kijye gihita kikugeraho ku gihe. Muri ubu buzima biragoye yuko hari aho wakigeza cyangwa se wahagera nta support wawe. Niba wumva ko nawe hari icyo Imana yagukoreye, kora subscribe.